Mu mbya z'impuha. Reka nzure inzira nziture ya nzoga, mpange iyi mpakanizi ndaza ibigunda mu bigunira nigunze. Hambere mbizi tukiri imbumbe, imbamutima zigitinya gutinya, Mukabutindi tunura gitangatangira urutunga, Musa ni waba uriya bisi b'ibisunzu bisenya Musa n'inyange, bakamushuka ubushongore, bakamukiza akikiwe, kandi abatwaye imisozi gacuna za Rwabicuma, bakabima n'igicuma, bakabaciririkanya nk'igiciro, bakabahemba amagufa n'umufa, boshye impigi nazo zitari impinira kure. Impumbya z'impuha ni izambawe n'impigi ngo zirongore kabare, kandi no ku bwa Karinda zarabanje kubunda ibigunda. Impumbya z'impuha nizo batumye ubugibwa zihasanze ubwandu ziyoboka bwangu. Impumbya z'impuha nta rusimbi ni urusimba, inganzo yambereye ingabe umunsi inganzo ingoroji, Mukamutima kandi atawutunga, mwibukira mu mibukiro kandi akikiye umukiro, n'urutazarugema intwaza yamuragije iyo mu mbere, hazira akarasisi k'imbeba ihindahakanye z'inzoga n'inzangano ze, si we inkindi yo gukenyeza inkera ngo ugiye uharare ngo wasize umuhozi. Ni impumbya z'impuha ntasabye gakondo kunkosha, iyi nganzo yenda ingarike sinyitura mu rugera, ahari ejo rwagereka sinyitura mu mataga amatage n'imitaga, nta banga yewe nta n'ibango byantaba mu nama, nkabura n'uwo kunyunamira. Sindi bugiture nitangiriye itama, nubwo ndora agatumbi ndataraka nka nkona, umunsi acisha Munana umutwe amuziza ko ari umutwa, kandi wari umutwa byongeye umutwara sibo. Munana yacunguye impinga, bene bamuhaye impundu, impinduramatwara yihindura impuha, apfa ahirita atanahembeye ibyo yahiririkaniye ngo wenda apfe bupfura. Sindi bugiture nk'inkuru itaba mbi cyangwa ikaba mbarirano, baba bambonye bene mbonera bambamba mukambura. Ni ngombwa abagore b'amagaju mwubure ibisabo mwongere mwicundire, ubakora ntimukome mushake inkanda mushyire nzira, ndabasanga mu burukaro bakora ntimukome, mwambare impumbya maze mukomeze, ndazana umutana ndawutereka aho nzakuramo rya cumu umuhozi, rizagenda rihorera n'iryahura nyamwamba, kanagaza azaba ka makumi, asigare yambaza imana z'ahandi, yambara ubucabari nawe aciririke. Ese umuvubyi yavuye mbahe ko nahoze mbanza urugamba kuva mu bugimbi ngacyura iminyago, ubwo aho nanjye ndanjwa. None minyaru kuriya wa Nyamikenke ko yari umuvubyi yamvumira ku gahera neza ngapfa ntarinze. Ese nemere karande kanjye kazime kazimire burundu, umutero uvangwa uvangwa avangwe n'umusururu, ingoma nganzo yime rushorera, aho naba nasaze. Ese nemere inganzo izime burundu, izime nka rukuru irya y'igisaka. Ese nemere ntitushe ryandemye nkiri umutavu. Ese nibamburire mu mbuga ntonganye mutimura, mubaze ibya shebuja kandi nawe ari umurenze amase. Ese mpindure indaro ndorongotane mu mbure, ko ndambiwe kuba kiniga amazi kwa kiniga abantu. Ese ntinyuke nsabe umuceri ngo mpe mama so ariya macunda yacunzwe n'umuja wazonzwe n'umujinya akimika umujogonyoko. Yemwe bavuzi mwabivumbye, namwe bavurwa mwarurumbye, muhindure imbyino cyangwa mwicure inkota mwice bitarabacanga, kuko imahanga si aho gukura umudende intwari zaratanze, zabuze abambara nkumbya, ko bene Karenzi nabo kwaga kuba impumbya zabo ni impuha bahiye Kimari. Nimutikure kare mwirindire ubwire, ubwomanzi bw'abiyo busumbye itako karisimbi ibisoke ni umutavu. Impumbya z'impuha zampebeje imana, zintukisha imandwa, zizatuma aho bukera nzaragura kankoma ya nkondogoro. Yewe murindwa saza isekuru na bisoke, abo bagore bawe bigize ingare bataye inkanda, bakambara ubwambara abasazi, ubasure mu bisubiremo, bitabaye ibyo bazifashe ngo uyu munsi bagizwe ingoroji, umunsi ibihunyira byatangiye kubacurangira bazibuka umuhanano. Impumbya z'impuha zambitse buhinja ikamba, harya mu kwa Semikore hafi y'ibiturika, bararuza ingirwa nkanda bayimuhisha hafi y'ukuri, ngo baramurinda batengatanda, bamwe bikwije impinga z'impugu zose, ahubwo ari ukumuroha hamwe mu nyenga ngo agereyo yenyegeze, ngo bamusabe kwikura ikoti rimwe ryazananye n'umuziha, nabyanga ataye nk'utorotse inkuru ye tubure n'akanunu. Impumbya z'impuha zirarana ibyansi zikabipfumbatana ubupfapfa, kandi amashyi amagana y'imbyeyi yararanyije. Impumbya z'impuha zigisha gukama intoki zatobye amase, ntizikoze amazi ngo zikiranuke n'isayo. Numva uwangira shebuja wa muntu natangatangira mu nkomati nkungu n'abihembe bitararema inkomati mukankura arebera. Numva uwangira shebuja wa muntu, numva nasiba ibikorwa nta mikoro, nkagabanya amakoro ngahembera saa inzoga imirimo agakira imiruho yenda yareka kwivuruguta mu kuvumba inkorano. Uwongera shebuja w'inganzo nahimba ibihwitse byuzuye igitsure ku bambaye impumbya amacuri. Bagacunaguza ibyanzi ku byo n'impakanizi. Uwangira shebuja w'imanza nakwimura semanza, ngahana bariya bahinza, ngaca urubanza rubangukaho gutinda mu gatobero. Uwamuhondaguza nifatiye impinga, nkabona nteza impamvu Mukaruyumbu n'aba bagore bose b'ibishongore ari nta mumaro, bambaye impumbya amacuri, bahora bahiririkana urwango rwinshi ngo bazabone urwunguko muri bene ingo zabo batabariye urwabo. Impuruza zihamagara impumyi zo zizabura impundu nyir'indamutsa ndabarahiye. Yemwe bahongwamariza, iri sanzure ni indyarya ryakubeshya indeshyo, ukavaho ureka ibigukuza, ugasanga ibigukenyeza uruhu rw'ihene, ntunambariye impumbya bakuvugirije impundu, ukaba nka ya ngata imennye itarabaye ingata ntibe n'urukoma, impumbya zawe zikitwa impuha nka za mbyaro za Mukarurangwa. Ni Umushanana Record.